Twongeye kubasuhuza. Ubushize murabizi yuko nabagejejeho uko nigisha kuririmba. Nigishije wa mukobwa witwa Yvette. Ntimwabonye se ko abizi? Yahise abimenyera aho ngaho. Burya habe n'ijwi na rimwe yari afite. Ni njye wabimwigishije hariya. Ubu rero ni umuhanga. Ubu asigaye aririmba agaca ibintu. Ubu rero uyu mumama mureba nawe ngiye kumwigisha. Nibaza ko nari buze kubimenya. Nitwa Nkurunziza Atanazi, mwe mwitwa bande? Yo nitwa Dede Mutoni. Mutoni witeguye kwiga kuririmba se? En tout cas, ndishimiye, sinzi ko ubona ingene uvana iri jwi. Tugiye kubanza gukora vocalize rero kugira ngo turebe koko niba uzabishobora ukajya uririmbira abamama bagenzi bawe, wataha n'ubukwe ukagenda uti nanjye mumpe mikoro rwose, reka ndirimbire umugeni, reka ndirimbire, mbese ukumva ibinezaneza nawe biragutashye, kumva uririmbira umuntu ntibyakunezeza. Byanezeza. Yo, ni Wamuriza nk'uko ujya ubariza. Yego rwose, ni byiza cyane. Hanyuma rero kuririmba rero, ukuntu umuntu aririmba ibihaha ukumva mbese ukagira ukumva hano mbese uri kubabara iki, ibintu nk'ibyo cyane iyo utabimenyereye. Ubu tugiye kubanza gukora akantu gatoya ko kwinjiza umwuka uwumira kugira ngo ibihaha bifunguke. Nimara gufunguka hanyuma kumve koko niba ijwi ryawe rishobora gusohoka. Okay. Uriteguye? Twagiye. Tugiye kwinjiza umwuka tuwumira, hanyuma turongera tuwusohore, sibyo? Ya, kandi uhezeyo pe, ku buryo ibihaha byawe bifunguka nawe ukabyumva. Twagiye, urafunga umunwa hanyuma winjiriza umwuka mu mazuru, nujya kuwusohora ugire gutya. Twagiye ngaho, 1 2 3 go. Tugiye kongera 1 2 3. Aha, none tugiye gutangira rero. Ngaho ngira kano kantu. Umeze kugira ngo ku buryo ijwi riva hano. Wabibonye? Tugiye kuzamuraho gato nanone ngaho. Nanone hejuru. Hejuru nanone. Nanone. Nanone hejuru wahagera. Hejuru kurenzaho. Yeah. Ngaho. Ngaho. Urihangana. Burya hari igihe mujya mureba ngo waririmbye wenda uriya sakora ibiki, uriya se biriya nanjye nabishobora, nawe urabona ko biruhije rwose. Urumva biraruhije burya, ntabwo ari ugupfa guterura ikintu kuriya ngo uriya ngo biroroshye. Ntabwo nta kintu kibe cyoroshye, ntabwo bibaho. Rero twagiye gushaka akaririmbo rero naririmba numve niba nawe wajyamo. Dizbasa nuko ibihaha byafungutse. Urumva hano hameze neza. Ya. Kumuyira wa rutonde kungeri. Ubwo se wabigerayo? Reka twige akantu gato. Kumuyira. Subiramo. Kumuyira. Subiramo. Kumuyira. Aha, none ngiye gukora uduparti tubiri. Kumuyira wa rutonde, kumuyira wa Yego, twagiye none. Kumuyira wa Rutonde. Subiramo. Kumuyira wa Rutonde. Kumuyira wa Rutonde. Dusubiremo. Kumuyira wa Rutonde. Impamvu ndi kukwigisha kugira ngo uyimenye, ugende ufata agapati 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 agapati, noneho biragira n'aho duhuza. Duhuza utwo dupariti twose, noneho havemo indirimbo. Kumuyira wa Rutonde. Subiramo wenyine. Kumuyira wa Rutonde. Kungeri ya Ruhinda. Kungeri ya Ruhinda. Noneho tugiye kotano. Kumuyira wa Rutonde, kungeri ya Ruhinda. Ngaho gezaho. Kumuyira wa Rutonde, kungeri ya Ruhinda. Subiramo. Kumuyira wa Rutonde, kungeri ya Ruhinda. Ya Ruhinda. Ya Ruhinda. Ya Ruhinda. Kungeri ya Ruhinda. Kumuyira wa Rutonde, kungeri ya Ruhinda. Wabyumvise? Dusubiremo ishuri rimwe gusa. Ngaho. Kumuyira wa Rutonde, kungeri ya Ruhinda. Ndibaza ko wagafashe noneho. Ushobora kukasubiramo rimwe hanyuma tugafata ibindi. Kumuyira wa Rutonde, kungeri ya Ruhinda. Ayi baba we. Ayi wa. Ayi baba we. Ayi baba we. Ayi wacha, ahi wachaho. Ayi baba we, ahi wachaho navukiye. Ayi baba we, ahi wacu navukiye, ahi wachaho navukiye. Ayi baba we, ahi wachaho navukiye. Ayi baba we, ahi wa. Ahi wachaho. Ahi wachaho navukiye. Dusubiremo. Ayi baba we, ahi wachaho navukiye. Dusubiremo nanone. Ayi baba we, ahi wachaho navukiye. Ahi wachaho. Ahi wachaho navukiye. Suramo. Ahi wachaho navukiye. Bivuga ahi wanyu wavukiye, ahi wachaho navukiye. Ahi wachaho navukiye. Ahi wachaho navukiye. Kumuyira, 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 kumuyira. Kumuyira. Ubundi iyi ndirimbo rero ukuntu imeze ni uko abahanzi bagiye bayisubiramo uko bishakiye. Ubundi iyi ndirimbo karemano yayo iravuga ngo kumuhira watubyariye, Ungeri y'amakobe, ayiwawe ayiwacaho navukiye kumuhira nyine iwacu kumuhira. Mbese urabona iyi ndirimbo niyo iwacu hari ahantu bita Muhira, ni agasozi kari ku Nyundo. Noneho rero abasaza bari bagatuye niko kitwa Muhira. Abasaza rero bagatuye rero iyo ndirimbo ni iyabo. Ni iyabo. Noneho rero kwa kundi bamaraga bafite bari gutarama bameze neza, akavuga ati ariko urabona abasaza bajya bagira gutya ati reka dutarame. Umukecuru akaza ati ngenda ndaririmba, undi akagira ati ndabyina. Iyo ndirimbo ni nk'igisigo cy'indirimbo cy'umuryango wari utuye kwako gasozi kumuhira watubyariye ku ngeri y'amakobe. Ni agasozi nyine ku ngeri y'amakobe nyine, agasozi kari gatuyeho abavandimwe gutya. Ukuntu kera washakanaga n'umugabo mukabyarana nabo bakagenda bubaka aho ngaho, ugasanga umuryango ubaye mugari. Nuko rero byagenze iyo ndirimbo yavuye rero. Noneho rero urumva ko uko igenda isaza igenda, abantu bakagenda bayihindura. Urumva telefone nyine uko telefone yaje siko ubu ikimeze. Bakunze uvuga ijambo rimwe undi yayisubiramo agatsinda bikaba ibindi. Nuko ubwo rero n'ubu ngubu nyine urumva abahanzi bagiye bayisubiramo kumuyira, bamwe bakavuga ni kumuyira wa Rutonde bitewe n'ahantu uri, ariko ubundi ubusanzwe ni kumuhira. Niyo bamubajije ngo mbese kumuyira ni umuki, ubu ngubu wenda hari agace kitwa kumuyira wa Rutonde ku ngeri y'Abeza, ku ngeri ya Ruhinda. Urumva Ruhinda naryo ni izina. Ruhinda naryo ni izina. Uwahimbye ibi ngibi nawe ubwo yaragendeye ku gace atuyemo. Nuko nyine bimeze. Ubwo rero twe turi kwiga iyo ngiye abantu benshi bazi ku ngeri ya Ruhinda. Ubwo wenda nza original yayo nakubwiye ko yaturutse aho ngaho hanyuma rero reka twige iyi ngiyi. Ubwo original nayo wenda tuzagira tuyijyane muri studio kugira ngo nabo bumve aho ingeri uko kumuhira byahindutsemo kumuyira. Ni gutya twagiye noneho kumuyira wa Rutonde ku ngeri ya Ruhinda, ayiwawe ayiwacaho navukiye kumuyira. Ubwo reka tujyane kajye ngaho kumuyira wa Rutonde ku ngeri ya Ruhinda, ayiwawe ayiwacaho navukiye kumuyira. Reka nkwigishe rero igitero. Ariko se mbere ko nkwigisha igitero wansubiramo wenyine nge nagufashije. Yari hafi gusa. Yego. Imana. Natwe turi hafi. Ni rofre rwose yonyine. Kumuyira wa Rutonde ku ngeri ya Ruhinda, ayiwawe ayiwacaho navukiye kumuyira. Twebwe rwose wavamo umunyeshuri mwiza nuko ubutaha uzaba wabimenye. Uramenya utazankura ku isoko. Wumvise? Noneho reka twige igitero rero. Kana karembera ni nko kubwira kana kwa kundi ubugenda nunda arega, ni nkaho uri kumuhamagara yewe kana karembera ntusige twijyanire. Ye. Kana karembera. Subiramo. Kana karembera. Kana karembera. Kana karembera. Dusubiremo. Kana karembera. Subiramo. Kana karembera. Kana karembera. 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 Subiramo. Karembera. Oya. Karembera. Très bien. Karembera. Ngaho twagiye. Karembera. Ngaho twagiye. Kana karembera. Subiramo wenyine. Karembera. Noneho subiramo uvuga ka kana rero. Hamagara ku kana nyine. Kana karembera. Kana karembera. Ntusige twijyanire. Ntusige twijyanire. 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 Ntusige twijyanire. Ntusige twijyanire. Subiramo. Ntusige twijyanire. Subiramo. Ntusige twijyanire. Kumuyira. Kumuyira. Basubiramo. Kana karembera. Ntusige twijyanire. Kumuyira. Subiramo ngaho twagiye. Kana karembera twagiye. Kana karembera. Ntusige twijyanire. Kumuyira. Nituyisubira umva mbese umuhanga ku bintu byose. Ese ni ubwa mbere utangiye kuririmba kubera kuririmba? Nabiheruka gashize imyaka 20. We ni kera koko. Ni kera kandi urabikunda. Ndabikunda. Iyo. Igihe naririmbaga bambwandigishaga sinzi kuririmba ndabamena amatwi. Yo kandi ufite n'ijwi ryiza. Muto no kunamenaga amatwi. Yo. Bivamo. None ugiye kubigarura. Baguciye intege. Ariko nanjye numva nari byarakunaniye. Ntabwo byakunaniye. Ikintu cyose ugishyize mu bushake kiraza rwose. Hari abantu benshi bakunda kuririmba ariko akavuga si nabishobora. Si nabishobora ariko iyo uvuze uti byanga bikunda nabishobora. Hanyuma ugahera ku turimbo duto nk'utu ngutu ukareba ku turimbo twa Kamariza, Cecile Kayirebwa, bariya ni abamama rwose wakwigiraho kuririmba. Ni abana beza cyane. Uba kuko amajwi yabo afite ukuntu agiye noneho ukaba wakwiga kuririmba rwose. Urumva Kamariza, Cecile, mbese abo bantu rwose. Noneho reka dusubira mu kose tugiye guhera ku gitero tuze muri ya rofuri. Twagiye. Kana karembera. Ntusige twijyanire. Kumuyira. Bimeze neza. Biraryoshe. Ariko iyo Ubuse mwa bantu twatangira- mwe muri kumva uyu muntu atabishobora koko? Hi? Ukuntu yahereye kera abyiga, bakavuga ngo arasakuza, ngo aragira, ubuse murumva adafite n'ijwi ryiza rwose? Hi? Hanyuma ukagerageza kurya kugira ngo ujye ugira imbaraga zo kuririmba, kuko izi mbavu rwose zubona, urabona kuririmba aha hose aragira, ariko iyo ufitemo akabaraga mu nda biragira. Hanyuma ukirinda ibintu bikonje. Ibintu bikonje ni bibi, byica umuhogo. Usibye no kwica umuhogo w'umuririmbyi, byagutera na kanseri. Ko nkunda Ukarwara ibikonje kanseri. cyane. Wihangane rwose. Hanyuma mu gitondo jya ugerageza unywa amazi, nibinagukundira unywa amazi ashyushye y'akazuyazi, nibigukundira ukataguriremo indimu. Hanyuma rwose ukataguriremo indimu, maze ijwi ryawe uzumva rwose, yewe ushobora kuririmba hano uri i Nyamirambo akakumva nukurikiza ibyo bintu. Urumva? Amadirishya ameneka. Rwose ukaririmba neza. Amazi nakubwiye mu gitondo, hanyuma ugakora ya voice wa Twakoze ubwa mbere. Yego. Hanyuma ukinjiza umwuka mu bihaha byawe, bigafunguka, bikamera neza, ku buryo umwuka ujyamo, ibihaha bigahumeka, ku buryo ugomba kuririmba ukavuga uti kuba waririmba nk'iminota 30 utarasarara, isaha, amasaha 2, 3 na 5 utarasarara. Ariko niwirinda ibyo nkubwiye, cyane cyane ibintu bikonje, usibye n'ubwo waba utari umuririmbyi, ibintu bikonje cyane kandi ubinywa buri munsi ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza rwose. Ariko mu gitondo ugiye unkorera ibyo bintu rwose, ijwi ryawe nta nubwo nakwigura kukwigisha rwose, naza ijwi umva ntacyo bivuze rwose, ni ukuri. Reka rero twige igitero cya kabiri cyayo. Hari icya kana karembera, ntusige twijyanire ku muyira. Noneho hari ikindi rero ngo sinzi icyo niyumviye. Sinzi icyo niyumviye. Nk'imvura ihinda. Nk'imvura ihinda. Ihinda, ihinda, ihinda. Dusubire nanone: sinzi icyo niyumviye, sinzi icyo niyumviye. Nk'imvura ihinda. Nk'imvura ihinda. Sinzi icyo niyumviye nk'imvura ihinda ku muyira. Ku muyira. Dusubiremo nanone. Twagiye sinzi icyo niyumviye, twagiye sinzi no, no, no. Batangira. Sinzi icyo niyumviye. Ukubona hari ikibazo mfite nawe rwose, numara gukora rwose ubona ari ibintu bisanzwe. Sinzi icyo niyumviye nk'imvura ihinda ku muyira. Ukuntu ndi kugira agatoki ndi kuzamura gutya ni ukujya hejuru, najya gutya ni ukumanuka. Twagiye ngaho: sinzi icyo niyumviye, sinzi icyo niyumviye. Sinzi isobanura aho twagiye. Twagiye, subira ngaho: sinzi icyo niyumviye nk'imvura ihinda ku muyira. Burya igira ibitero bibiri gusa. Ah, mbese. Ariko hari n'icya gatatu cyayo kivuga ngo icyambuza kwitahira. Icyambuza kwitahira. Nkisangira abavandimwe, nkisangira abavandimwe, nkisangira. Icyambuza kwitahira nkisangira abavandimwe. Icyambuza kwitahira nkisangira abavandimwe kumuhira. Rufuresa ntiwayimenye, niyo mpamvu twigisha ibitero. Dusubire ibyo ngicyo cya nyuma, icyambuza kwitahira twagiye. Icyambuza kwitahira nkisangira abavandimwe kumuhira. Twagiye ngaho. Icyambuza kwitahira nkisangira abavandimwe kumuhira. None reka byose uko ari bitatu tubikurikiranye, hanyuma dukore refrain, turaba dusoje, sibyo? Twagiye. Uribuka ko icya mbere ari kana karembera, icya kabiri sinzi icyo niyumviye n'imvura ihinda, icya gatatu icyambuza kwitahira. Twagengaho. Kana karembera ntusige twijyanire kumuhira. Icya kabiri sinzi icyo niyumviye nk'imvura ihinda kumuhira. Icya gatatu icyambuza kwitahira nkisangira abavandimwe kumuhira, kumuhira warutobone kongere ya Ruhinda. Ai babawe ai wacaho navukiye kumuhira. Urakoze cyane, ni ukuri ndagushimiye, burya uri umuhanga, uri umuhanga cyane. Tuzajya tubyiga uko bwije n'uko bukeye, hanyuma mwigishe n'indirimbo nk'ebyiri eshatu zo gusura abageni, cyangwa wizihiwe nawe ukavuga uti impano yanjye ngewe nta yindi, mfite akantu, ugafata mikoro rwose ukagenda ukaririmba nta kibazo. Urumva atari byiza se kwiga kuririmba? Ubwo rero turabashimiye bantu banjye, murumva ko kuririmba ari ibintu byiza. Murabona uyu mumama, reba imyaka yari amaze ataririmba, ariko ijwi rye ryari rigihari, nubwo bwose ryari yararizimije, rwabwo impano ye yarayizimije, kandi ni ukuri arayifite pe. Ubu rero nicyo gihe cyo kwikangura. Ushobora kuba nawe umeze nkawe, warakundaga kuririmba, ariko rwose warabuze ahantu ubyigira. Wazaje se muri Sun City Shine tukakwigisha, imiryango irafunguye, ntabwo ari kure, ni hano i Remera, hano ku muhanda w'amabuye, hano Gisimenti. Iminota mike ivuye kwa Rando ubu tugezeho, ku muhanda w'amabuye ugana Sonatube, uyu muhanda wo hasi. Uyu nguyu urabona ko ari imihanda ibiri, uriyo unyuze ku Badive n'uyu nguyu wo hasi nawo yose yingutse Sonatube. Uyu rero uhingutse Sonatube wo hasi, atari uyu nguyu uhingutse ku Badive, ni uwo nguwo nakubwiraga. Sun City Shine, nimuze tubigishe nka abamama, abagabo, abana, nimuze tubigishe kuririmba. Kuririmba ni byiza, niyo waba ugendera mu kagare, niyo waba ugendera ku nkoni, ijwi ntaho rijya. Turabigisha mukamenya kuririmba. Usibye nubwo wanezerwa nuko wajya muri studio ukavuga ati reka nsigire abana banjye umurage w'ijwi ryanjye, ushobora no kugenda. Ukajya no muri studio ukaririmba akaririmbo keza kakaguha amafaranga, cyangwa se ukagenda ukaririmbira umuntu akaguha amafaranga, abageni ukabaririmbira bakaguha amafaranga. Twese bitubeshejeho. Turabashimiye ku byiza muzatugezaho, natwe tuzabagezaho, kandi nzi neza ko mwese muzadutega amatwi. Urishimye? Ndishimye cyane. Cyane. Kandi uba nzagaruka. Wabwira iki se bagenzi bawe nabo bashaka Umva, kubyina? birashoboka. Ambisi iyo uririmba nkashyira ijwi ku ryawe, numva ndirimba neza naho ari iryawe. Cyane rwose, uririmba neza cyane. Numva biryoshye kuririmbana nawe. Numva bimpaye courage nanjye. Cyane rwose. Ushobora kubutekereza, uzi ko ushobora gutekereza yuko ubona amakorali ari aririmba indirimbo z'Imana, ukavuga uti: "Bawe," uti: "Nanjye aba nari mfite ijwi rwose, nanjye ni ukuri najye nkagara nkaririmbira Imana." Ubu se koko wazaje tukakwigisha, ukazava aho ngaho ujya kuririmbira Imana, hari ikibazo se? Ni karibu, turabahamagaye, nimuze tubigishe rwose. Murakoze cyane, turabashimiye. Imana ibampere umugisha. Naho ubutaha turi kumwe. Turi kumwe. Bye. Otep. Bye.